Nitwa Norbert Regero, abenshi banzi nka digidigi. Iteka nezezwa no kubona abantu bashimishwa no kureba ibyo nakinnye. Ariko ibanga ni rimwe, iryo banga nta rindi ni zacutv.com. Ese wari uzi ko ushobora kureba filime nziza kandi z'intoranwa nta mafaranga utanze? Nta kindi usabwa ni ukwiyandikisha kuri www.zacutv.com cyangwa ukadownloadinga application ya Zacu TV muri telefone yawe. Downloading application ya Zacu TV nonaha maze ubashe kwirebera filime nziza na katuni zibereye abantu. Zacu TV. Kamari ndashaka kubaza ikibazo kimwe. Nanubu uracyamya kuri ya mwana wawe ari umwana wanjye. Niyo abantu batangiye gusinicinga kuri police bigaragare ko one day ari bazagira mu kabusa. Afan, gose umusore arahari gose. Fasha umuntu wantanze. Namukatakatamo ibice bice. Hano mari kubera mukecuru. Bivuze ngo wowe nta burenganzira n'ubuna buke ufite bwo kunyirukana hano. Kugenda cyego. Hako semitsi wandetse. Sikatari mwana mu muri kumwe utameze neza. Basi gatowe n'inka. Semitsi ranshaka cyo wambwe wandetse koko. Ntabwo nakweka mbona utameze neza rwose. Munsi basi gata. Kubizi ko hari abantu badapfa abandi wambiye ikintu bawe. Hako semitsi njyewe nagukanda. Byo mitsi nkayituritse. Teda nikomereza ibyawe. Zana hano. Imbaraga ndazifite kandi n'ikizere ndagifite izo bari zarasa amateka y'induke soke mu bibazo ninjire mu bisubizo. Mama bite? Icara hano. Urambaza ngo bite buse ntubona ibyo turimo. Yibona nikatinyuka agashushubikanya kamariza nta n'isoni afite. Mama nanjye namwete. Nadi kandi ashaka unshakira umuntu wicara uraruki. Oya, ako nikiyama imfunguzo. Mwahuriye he? Ngo aziguhe mbwira. Twawe nyine arazima. Kandi ndashaka tugana. Reka mbe nicaye hano nyine mwabonye ko ariho hankwiriye reka mbe nicaye. Ndahicara hanze rwose. Kamacyo fungura. Mama ngere ibintu byanyobeye pe. Ngo iki? Akwemye bamu nkiyemeje kuzansaza nkiruka ku musozi. Ese mama ari gugomba kugerageza ukanyumva. Kandi Nick yambwiye ko ashaka kugaruka kuba hano. Ngo iki? Nick yambwiye ko agomba kugaruka kuba hano kandi adashaka ko Kamariza akomeza kuba hano. Adashaka ko Kamariza akomeza kuba hano. Ariko Nick yihaye amategeko muri urugo ngo ngenda ashaka kugaruka ndashaka kugenda ndashaka Kamariza simbushaka hano. Yihaye amategeko urugo n'urugwe. Nyine ubwo sinzi kuri ubigenze ngiye niko yambwiye. Mushaka se kubira. Nani? Nachoza rwose ngiye ngaraje kuzana umwana wanjye n'ingingo. Kamari icara hano tuvugane. Icara hano. Kamari uwo mwana uvuga ntabwo ari uwawe wenyine.
uyu uriya mwana ni amaraso yacu twese nk'umuryango. Ntabwo rero ibyo byo kuvangura urapfa kumujyana uko wiboneye ngo ibiki n'ibiki oya. ariko mama ni ibyo uvuga byose wibuke kuri ya mwana ninjye wamutwise. Hanyuma se wamutwise se utewe inda nande? Erega uriya mwana ni uw'umuryango. Kamara ibi bintu rwose ndagusaba kubyivanamo. Cyo kuvuga ngo urapfa gufata umwana ngo ugende ngo ibiki n'ibiki. Ahangaha ni kwande, ni kwa mama Nike, ntabwo ari kwa Nike cyangwa iwawe cyangwa kwa Nadia. Mama ni ngiye rwose ntabwo nshaka gukomeza kuba hano, nzi neza ko batanyishimiye. Ikindi kandi sinshaka ko umuntu ntandukanye n'umwana wanjye, ntabwo byashoboka pe. umuco w'amahoro umwana tuzi umuco w'amahoro abakirwe ibyaguhode bita bihati Yarase, ako mwire. Joseline, Kurama. ngwino wicara hano tuvugane. Beni, ko ntameze neza numva nimereye nk'umupfu. Uravugana n'umupfu iki warisi ibintu tukazabivugana neza. Meze neza. Ngwino wicare hano tuvugane. Jesus. Okay. Niko Joseline, ngira ngo urabibona ko yaba ari jyewe yaba ari Beni, twese bari muri urugo turagukunda. Nanjye ko ndabakunda. Muri abangireka. Sinabana bangize. Rero Joseline, ndagira ngo nkubwire ko gukomeza kuba hano mbona bitagishobotse. Ngo ndagira ngo nkumenyeshe ko mu gitondo ugomba kubyuka tukajyana kuri banke nkakora transfer y'amafaranga yawe ukimuka ajya kuba handi. Beni, ko ntawe icyo gitekerezo umwanzuro wawe ufashe no kuri wabo kakanyanya. Mama, ndumva nani ndashaka kujya kuryama. Kajya kuryama shiri. Joseline rero, umva ikintu nshaka kukubwira. Urabona ko kuba muri uru rugo uburyo ushaka kuba wigenga ntabwo byakunda utari mu rugo rwawe. Kujya kunywa amayoga ngaho wasinzurara mu gasozi. Joseline, koko ugeze naho utangiye kuzana abantu mu rugo mukirirwa mu buyoga musinda ko Beni, ndabyumva wenda nakubabaje kandi mbabarira. Ako hari ikintu kimwe nanone nshaka kumenya. Beni, ntabwo nkiri umwana urerwa nk'uruhinja. Nta nubwo kandi umukecuru wo gukomeza ubuzima. Rero wikwigira nkaho ubuzima ndimo cyangwa utigeze nawe w'umukobwa nkanjye. Beni, ntabwo nigeze nkurusha gutwika. Niba ari ugutwika waratwitse simbizi se sinakubonaga. Rero sinzi impamvu ubuzima bwanjye ushaka kumbuka akanyaza, sinzi uburyo ushaka kumbaho. Ego ndabyumva gutwika naratwitse pe. Ariko wibuke ko ari byo byamviriyemo gutwita inda ntateganyije. Ndetse no kujya kubana n'umuntu utigeze dukundana ngo nuko yanteye inda. Joseline, ubwo buzima nabayemo bwagakwiye kukubera isomo. Ntabwo agakwiye kwitwara gutyo. Ego mama, wenda byumva uracyari umukobwa mutoya, uri icyuki nk'uko ubivuga. Ariko se nawe wagakwiye gufata ubuzima bwawe ukabutwara mu cyerekezo kizima aho kwigira gutyo.
Joseline ndabona waranze kunyumvira ndi mukuru wawe ubwo ufite abandi uzumvira hanyuma ndagira ngo mbwire ngo ejo mu gitondo cya kare mbyuka nsanga witeguye tujya kuri banki ufata amafaranga yawe uhita ukomeza ugenda Kamane rero nashaka gusaba imbabazi z'uburyo nakwitwayeho nkaho nyine utari ikiremwamuntu kuva wagera hano. niba ari by'abamfata nabi byamaze kubimenyera. Nyine nakubeshye iminsi nyine umaze hano hari ibintu nyine wagiye unyigishije gucisha make kandi byanyibukije ko nanjye reka ntabwo nyifite agaciro nk'ako nahoranye. So ibyo byerekana ko ubuzima bushobora guhinduka igihe icyo ari cyo cyose. kandi ndagira ngo umenyeshe ko ubu ngubu ndi mu ruhande rwa mama. Nadi ubu ibyo mwakora byose nta kintu byahindura ku mwanzuro wanjye pe. Ndagusabye uriya mwana wanjye nzamurera kandi nzabishobora. Icyo ntashaka ni ukuguma muri uru rugo rwawe. Kamari ndagira ngo ubwire ikintu kimwe. Njyewe ngo sinshaka kuva muri runo rugo. Nakubwiye ngo nanjye ntago bishoboka. Ntago nshobora kubana n'abantu batanyumva Kamari ibyo ngibyo ndashaka ko nyine bihinduka. Sinshaka kugufata nk'umukozi wo mu rugo. Ndashaka ko nyine nkufata nka mama wa nefi wanjye harya mu kinyarwanda. Mwishwa. So ntabwo mva mbyibuka ariko ndashaka ko nyine uguma hano urumva we mva Kamari ni we niyo wagenda ngibyo nta nicyo bimbwiye ariko ukamenya ko tugomba kugufasha umwana kurera uriya mwana. Ntabwo nanjye nshobora gutandukana n'umwana wanjye reka. Sinzi nyine ukuri bubifate ariko tugomba gufasha Mugisha kuno we n'umwana wacu. We wagenda waguma hano ibyo ngibyo birakureba ariko wumve ngo njye ntabwo nyishaka intambara zanjye hagati yanjye nawe kandi unyizere pe sibyo.